Je ko ndumva mu nda byanze kabisa, kandi sinogenda, sinshobora kugenda. Byagenze gute se? Tuzi ko nijoro mwanyinye ibijumba ngo kubera naratwaye ji mukorogesheje. None yaje baguhaye, yaje wize kubera ko utagiye kugura? Ah, none se si mama wari wayimbikishije ngo muraza gukorogesha ibijumba? Wari yari yayikubikishije se, wagiye kuyitwara? Genda uyikoroge. Eh, nyikoroge. Nyikoroge mu gikombe, kandi mu gikombe tuhaga amazi. Kwanza hano ntuzi ko twegeranye na Tanganyika? Genda ukoroge muri Tanganyika. Aha. Aha kuzura. Kandi nyine muri Tanganyika naho Rero nkubwira agafilme aho bakunze muri Tanganyika. Bama baha Yose yamihinduka. Cyo. Bariko bayoba. Aho kandi naje nayibonye muri filime ya ya Yesu, nanjye ngiye kugenda nkoroge muri Tanganyika. Tugende muri Tanganyika. Yeah. Incoming thing called music from the wicked destiny. See me? A long time. Ngahe reka njye nyishyiremo, nitumara tuyikoroge eba he singiye. Wowe rero ufate hano Aho. kugira ngo tumanuke. Sawa. Kubera no kubama. Njye ngiye gufata ahangaha kuno, nimara gufata aha wowe ufata ahangaha, kandi ufate cyane kugira ukabona ko usiragiye nawe wambwiye. Sawa, hindura tuyimeremo. Ayiwe, ngahe sha, fata fata, gira tumve ko nigeni giye ko nigeni guna guna.